Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza ni bari bwo bwa mbere uje kuri channel mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugende rero utabaye umwe mu bantu badukurikirana uyoboka gukanda aho handitse subscribe ikindi ukanda ako kazugera kugira ngo uje ubasha kubona video igihe nzaba nazishyizeho uyu munsi rero ndashaka kugira ngo nguhereze ibimenyetso simusiga ibimenyetso mu byukuri nyakuri bikugaragara yuko umukobwa agufite mu bitekerezo umunsi ku wundi hari ibintu rero bimuranga mu by'ukuri hari ibimenyetso akwereka akenshi abasore batabona kuko mu by'ukuri abenshi ntago bapenga attention ugasanga hari ibintu byinshi cyane muri guhomba kandi umuntu ari kubibereka umunsi ku wundi ibintu byose mbabwira mu by'ukuri biba bishingiye kuri science mu by'ukuri mu kuba wakwiga behavior z'umuntu cyangwa se ibimenyetso ari kukwereka mu by'ukuri bikagira insobanuro nyakuri kuri wowe uyu munsi rero ndagira ngo umenye ibyo bimenyetso umukobwa azakwereka yuko agufite mu bitekerezo kandi ashaka kugira ngo mukundane mu by'ukuri dore ikimenyetso cya mbere ashaka kuba yakwereka ahangaha uzasanga agufata bitandukanye n'abandi benshi ashaka kuba abana nabo iruhande you know muhuriye nk'ahantu ukabona uburyo yitwararika imbere y'abantu cyangwa se yitwararika you know ku nshuti zawe bitandukanye n'uburyo agufata iki ni ikintu mu by'ukuri kiguhamiriza yuko arara gutekerezaho ijoro ryose noneho akamenya kwiga iyo behavior yuko aritwararika ibintu biri difera so urugero nk'ahangaha uzasanga ashaka kuba agutonesha kuruta abandi cyangwa se akuvugisha n'ijwi ritandukanye n'iry'abandi cyangwa se you know ubona yuko ashaka kugira ngo akurandire service zitandukanye you know iki ni ikintu kiguhamiriza yuko mu by'ukuri agufite mu bitekerezo yakwizeho ashaka kugira ngo ugire icyo ubona ikindi ahangaha uzasanga akugira ijambo yuko abona utandukanye n'abandi bantu ashaka kuba aziranye nabo so iki ni ikintu nacyo kiguhamiriza yuko mu by'ukuri agufata nk'umuntu uri special cyane kuba akubwira yuko utandukanye n'abandi ibi ashaka kuba bivuga indirectement ashaka kukwereka yuko hari abandi basore ashaka kuba yarabonye cyangwa se yaraganiriye nabo mu by'ukuri uburyo yabonye bitwararika cyangwa se uko bari bitandukanye n'ukuntu uburyo ari kukubona so iki ni ikintu rero kiguhamiriza yuko bimufata umwanya wo kugira ngo abitekerezeho akakubwira ijambo nk'iryo ngiri ikindi ahangaha nacyo uzasanga akubaza stati yawe ihagaze gute stati ese waba uri umuntu uri mu rukundo n'undi muntu cyangwa se waba ufite umuntu uri kuganiriza iruhande you know arashaka kugira ngo abashe kumenya uburyo uhagaze sibyo ashaka kubikubaza indirectement ese ufite inshuti zingahe ese ninde muri close cyane kugira ngo abashe kumenya yuko wafungura umutima wawe ukamubwira uti reka da nta muntu ufite kano kanya turi kuganira nawe cyangwa se you know ndi muri break kano kanya you know hari ibintu byinshi naciyemo so arashaka kugira ngo mu by'ukuri ubimubwire cyangwa se ubimuhishure so icyo rero ni ikindi kintu kimuranga iyo atangiye kubaza ibibazo nk'ibyo ngibyo ikindi ahangaha uzasanga agukurikirana kuri social media zawe cyane usanga areba amastati yawe cyangwa se ugasanga ari kureba you know amafoto washyizeho cyangwa se ukabona ashyizeho comment rimwe na rimwe ikindi kibikugaragariza neza yuko mu by'ukuri arimo aragutekerezaho hari igihe anabibona agaceceka ntanagira icyo akubwira ariko yabona chance yo kuganiriza ukabona azanye ikintu ushobora kuba wapostinze ijambo ushobora kuba washyizeho cyangwa se amagambo ushobora kuba wanditse kimwe muri ibyo ngibyo ukabona arabizanye mu kiganiro ati wow ati nakunze ibintu wanditse you know icyo nikikwereka yuko aba yaciye inyuma akareba mu by'ukuri ibintu byawe kuko arimo aragutekerezaho cyane ariko kubivuga kenshi ukabona bisa nk'aho bimubangamiye ya icyo ni ikintu cyiza nubona kuzaniye ikintu akakikubwira yanabonye ifoto yawe wagiye ku mazi wari umeze neza yabonye uri happy n'abandi you know ibintu ibyo ari byo byose yakubwira kuri social media yawe icyo ni ikintu kiguhamiriza yuko arimo aragutekerezaho cyane kandi ari kugukunda nubwo atarimo arabikubwira ikindi ahangaha azi byinshi cyane kuri wowe
kandi abiganiraho. Iki ni ikintu kiguhamiriza yuko mu byukuri agutekerezaho cyane, sibyo? Burya umuntu uzamwitegereze ikintu icyo ari cyo cyose kimufitiye akamaro n'icyabika, sibyo? Iyo ubona yuko nta kintu ufite kikufitiye akamaro mu byukuri, kugira ngo ukibike mu mutima wawe ntago bikorohera, memoire mu byukuri ihita irejecta ibyo bintu ako kanya, ibika ibintu izi neza yuko biri très important. So ikintu kikwereka yuko niba azi detail nyinshi cyane ku buzima bwawe kandi akabiganiraho, icyo ni ikintu kikwereka yuko mu byukuri uri umuntu w'ingirakamaro cyane mu buzima bwe. Urugero, ushaka kubona akubwiye ati ya wavuze ko uzaza kunsura uyu munsi cyangwa se tuzasohokera ahanaha, ushobora kuba waramubyutse hari ifunguro nkunda iri n'iri cyangwa se hari ikinyobwa iki n'iki ngiki nkunda, uzabona mu by'ukuri yicaye akazana idati yate uriya munsi reka tuza orderinge ibiribwa n'ibi ngibi cyangwa se tuzateke ifi kuko ari ukunda. Ikintu icyo ari cyo cyose azi yuko mu by'ukuri gifite akamaro mu buzima bwawe, uzabona kitamuca mu bitekerezo. Ikindi ahangaha kimuranga, uzasanga yuko iyo muganiriye cyangwa se iyo mukuye, akenshi usanga afite morali, usanga yishimye, usanga mu by'ukuri asa nkaho abonekewe. Iki ni ikintu mu by'ukuri ni behavior ugomba kureba iri behind y'uwo muntu ushaka kuba urimo ubigaho. So ubona uburyo akwakiriye, iyo ubona uburyo mu by'ukuri yakubonye akumva aranezerewe, ukabona mu maso ye mu by'ukuri ari nk'urumuri, icyo ni ikintu kikugaragariza yuko umuri mu bitekerezo cyane. Nubwo nta kintu kimwe mushobora kuba mwabiganiraho cyangwa se mwabivugaho, icyo ni ikintu kibiguhamiriza cyane kabisa. Ikindi ahangaha uzasanga umuryango we uzi ibintu byinshi cyane kuri wowe. Urabimenya gute rero ahangaha? Uyu mukobwa birashoboka yuko agenda akakuvuga cyane iwabo, akakuvuga ibikwi, akavuga uri muntu ki, akavuga ibyo ukunda, ibyo wanga, noneho wowe wakwisanga mu muryango wabo cyangwa se wahura n'umubiri wabo ukabona bikunosheyeho, ukabona kubyiye nk'ikintu mu by'ukuri uzi neza yuko ari wowe arimo aravuga, kandi icyo kintu mu by'ukuri gikunda. Ati ndabizi ukunda golf, ati ndabizi yuko ukunda ibintu nk'ibi ibintu byinshi. So mu gihe ubona yuko hari umuntu w'umuvandimwe cyangwa se inshuti magara ikubwiye ibintu nk'ibyo ngibyo, icyo ni kikwereka yuko uyu muntu mu by'ukuri agufite mu bitekerezo. Ikindi ahangaha uzasanga akubaza ibintu byinshi cyane bishobora kuba bikwerekeye. Iki ni ikintu cyiza nacyo kikwereka yuko agutekerezaho. Niba akubaza ibintu byinshi nuko yifuza kugira ngo abone yuko mu by'ukuri umunsi umwe azaba ari kumwe nawe mu rugendo rw'urukundo. Uzasanga akubaza ni ibihe bintu bishobora kuba bigushimisha cyangwa se ni ibihe bintu bikubabaza, arashaka kugira ngo mu by'ukuri agusobanukirwe, akumenye umunsi ku wundi. Ikindi uzasanga akugisha inama cyangwa se agusaba nk'ibitekerezo, sibyo? Aha ni hahandi aba akwereka ati mu by'ukuri nakwakiriye, ariko nuko utari wabona yuko mu by'ukuri turi kumwe muri roho. Ariko mu by'ukuri kuba nkugisha inama cyangwa se nkwaka ibitekerezo nuko mu mutima wanjye urimo deja. Iki ni ikindi kintu nacyo kigomba kukuhamiriza yuko uyu mukobwa mu by'ukuri yakwishimiye kandi yifuza yuko ibintu bifata iyindi ntera. Ikindi kandi hano uzasanga kubwira ibintu byinshi cyane ku buzima bwe. Niba umukobwa akwifunguyeho mu by'ukuri, uzamenye yuko yarangije kuguha apfuvo yo kwinjira mu mutima we. Niba hari amabanga ye akubikije, icyo ni kikuhamiriza ijana ku ijana yuko mu by'ukuri yarangije kugufatira umwanzuro mu bitekerezo bye, agutekerezaho amanywa na nijoro. Ni nayo mpamvu adatinya no kukubwira ati dore ibi n'ibi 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 nibyo nanga, ibi n'ibi n'ibi nibyo nkunda, iki kintera ubwoba, iki numva ari cyo nshaka kugira ngo ngereho. Mu by'ukuri mu gihe yifunguye akakubwira ibintu nk'ibyo ngibyo, ni ikiguhamiriza yuko mu by'ukuri arara ari wowe atekereza cyane
kugira ngo akubwire ibintu nibyo ngibyo. Aha ikindi kandi uzasanga nawe akubaza ibintu byinshi cyane bya abantu bakunda iyo twasabanye niba hari cyo nkubwiye mu byukuri nawe gira icyo umbwira. So mu gihe rero yakubwiye amabanga ye akenshi nawe bayifuza kugira ngo amenya yawe. So nubwo n'umukobwa atangiye kukubaza ibibazo byinshi cyane bikwerekeyeho mu byukuri nuko aba yafashe uwo mwanya kugira ngo arebe niba wakwifungura nkuko nawe yifunguye akakubwira ibyo. So mu byukuri niba ubona yuko hari icyo yakubwiye tangira nawe uwo mwanya kugira ngo umuganirize kandi umubwire bimwe na bimwe na bimwe bishobora kuba nawe bikunezeza cyangwa se ibikuranga. Ikindi kizaguhamiriza yuko uyu muntu mu byukuri arimo aragutekerezaho cyane uzasanga akoresha ijambo yuko agukumbuye cyane. Iki ni ikintu kimuranga mu byukuri niba agufite mu bitekerezo nubwo waba ushidikanya mu byukuri nakoresha iri jambo yuko agukumbura, you know, iyo umaze kabiri mutabonanye cyangwa se iyo you know umaze iminsi utamwandikira wamwandikira ukabona ati nari ngukumbuye. Ya icyo ni ikintu kimuhamiriza yuko yicara gutekerezaho amanywa na nijoro. Ikindi ahangaha kikwereka yuko mu by'ukuri agutekerezaho cyane niyo muganira uzasanga aguhereza umwanya we mu by'ukuri aba muri iyo moment muba muri kuganira ubona yuko nta kintu na kimwe gishobora kuba cyahungabanya ikiganiro cyanyu. Iyo ubona yuko aguhaye umwanya we ijana ku ijana niyo haba hari ibintu biri iruhande akagerageza kubivamo kugira ngo aguhereze uwo mwanya. Urugero n'abakitsi bari aho ngaho, urugero se hari abahamagaye bandi ukabona nta kwinywa uwo mwanya arawuguhaye ijana ku ijana. Icyo ni kikuhamiriza yuko mu by'ukuri afata umwanya we arimo arakwigaho arimo arawutekerezaho. Ni nayo mpamvu arespectinga uwo mwanya wanyu mwembi wo kugira ngo mwiganeho umunsi ku wundi. Irindi banga ahangaha ushobora kuvumburaho ni iringiri. Gukoranaho ni kimwe mu bintu bifasha urukundo gukomerana cyane. Urugero physically ibyo ndimo ndavuga, you know, gusomana, kwegerana, guhoberana, gukoranaho. So uyu muntu niba agufite mu bitekerezo cyane mu by'ukuri iyi stage ntawe yari yayigeraho neza kuko niyo ugerageje nko kumukoraho cyangwa se you know we nawe akamukoraho ubona yuko hari shanjema ibayeho nyinshi cyane aho ubona umutima we udishye cyane cyangwa se ukabona sheshe umeza ukabona yuko bisa nkaho bimukanze kuko akenshi abavuga ati ko ese uyu muntu mu by'ukuri naba mfite approve yo kugira ngo mugereho, ese uyu muntu yabanyemerera kugira ngo nsomane, you know, abafite ibintu byinshi cyane mu mutwe. So reaction ashobora gukora cyo ni ikintu kikuhamiriza yuko mu by'ukuri agutekerezaho cyane. Icyo kintu cy'ubwoba rero ukakibona muri iyo moment. Ya ibyo ni ibanga rikomeye cyane nakwibira. Ikindi kintu ahangaha akaba ari cyo cya nyuma, niba wifuza kumenya yuko umukobwa agufite mu bitekerezo ijana ku ijana, ndashaka kugira ngo urebe yuko ibi bintu byose maje kuvuga mu by'ukuri bishobora kuba biri gufata iyindi ntera, sibyo? Ntabwo ari ibintu biguma aho ngaho gusa. Ibi bimenyetso ni ibintu bigomba kuba bigenda bigaragara umunsi ku wundi. Muri makeya hari progression birimo birafata ugereranyije n'uburyo ibintu bishobora kuba byatangiye. Yuno mushobora kuba mumaranye ukwezi cyangwa se ibyumweru bingahe, yuno ari kukwereka ibyo bimenyetso, ari kukwigaragariza kugira ngo ubibone. So ariko urabona yuko si wa muntu uhita ucika intege kuko yabonye yuko petetre nta kintu uri kumugaragariza. Urabona yuko ni ibintu biri kugenda biri kugaruka kenshi gashoboka akwereka yuko mu by'ukuri akwishimiye, ashaka kugira ngo mumenyane, ashaka kugira ngo mu by'ukuri mujye ku yindi level muri makeya. So iki rero ni ikintu mu by'ukuri kizakwereka kandi kikagutandukanyiriza ba bakobwa baba bafite ibibazo byinshi mu rukundo n'uyu mukobwa muzima mu by'ukuri ufite gahunda. Kuri ubu ngubu rero wowe icyo ugomba gukora mu by'ukuri ni ukuruhura uyu mukobwa ukamwakira ukamwereka yuko umwishimiye kuko ibimenyetso byinshi arimo arabikwereka. Abasore benshi hari igihe mwibuza opportunity mu by'ukuri kubera kutamenya kuinterpreta uburyo umukobwa aba abiyereka kandi
mu byukuri nayo mpamvu njyewe icano nayitangiye kugira ngo mbahe amabanga yose mujye muyamenya mumenye uburyo mureba ibimenyetso umukobwa abereka kugira ngo musobanukirwe mu byukuri n'icyo ashaka kuvuga akenshi burya twebwe n'amarenga dukoresha iyo utazi kuyasoma mu byukuri uratakara cyane muri uru rugendo so njyewe rero nk'umukobwa ndagerageza nkabahereza detaye imwe ku yindi kugira ngo musobanukirwe waba wifuza ibindi bimenyetso byinshi mu rukundo nyandikira ijambo aho hasi yego kugira ngo mbashe kubaha ibindi bimenyetso niba ibingibi bidahagije hari ikintu se waba ubona kuri ubu ngubu ukaba uvuga uti byashoboka yuko ashobora kuba ari kuntekerezaho ari kunkunda aho hasi muri comment wanyandikira nawe icyo kintu ushobora kuba uri kubona kandi cyaza kigafasha iyi liste y'ibintu nabahaye ya niba rero wishimiye video y'uyu munsi nugenda utayihaye like ikindi wishimiye n'inshuti zawe kugira ngo mu by'ukuri iyi video ibashe kugera kure cyane kandi mu by'ukuri bimfashe nanjye kugira ngo nzamuke cyane kuri channel ya YouTube murakoze cyane rero kureba video yose naho utaha Imana ibarinde aho muri hose incha cha bye bye.